nibisanzwe mu mpira w'amaguru nekereza ko akazi ko mupira w'amaguru iyo bitari kugenda neza utari kubona resulta byanze bikunze ntago agahenge akabona ariko umupira w'amaguru ni siyansi nk'izindi zose nukomeza tukora turebe ko dushobora kubona natu intsinzi intego yari igikombe cya shampiyona biranga igikombe cy'amahoro bisa nk'aho n'ubundi mutegereje umukino wo kwishyura urebye bira ya polisi uyu mwaka twavuga ko ntago ari nziza ku ruhande rwanyu niki kitageze neza kwacyo ntekereza ko wihuse cyane kuvuga ngo bira yacu ntago ari nziza reka dutegereze hari umukino wo kwishyura ushobora kuduhereza kalifikasiyo hanyuma hari hacyari n'imikino ya shampiyona nayo ntekereza ko icyo kibazo umuntu ashobora kugisubiza neza byibuze shampiyona irangiye na peace cup irangiye nyemerera tujye mu kibuga gatoya mwagize mashe mutabonye navuga ngo amakaziyo menshi muri boxi mwenda mwagira gutera amashoti ya kure amaturideruwe ya muhajiri usibye nk'amakorosi makeya mwagerageje wenda gutera muzamba mwakayakuramo plan y'uburyo bw'imikinire yanyu seretu mu buryo buri ofansifu ni iki cyayikomye mu nkokora cyane ni buroke za gasugi ko yabonye igitego karira buroka cyangwa mwe n'ubundi mwari mufite iyo plani yo kuvuga ngo reka tujye tuyiterera imipira kure ni iki cya destabilije donc ubusatirize bwanyu kutabona igitego urakoze cyane nagushimire kuri analize yawe kuko ibyo ikibazo cyawe kiragaragara ko wakurikiye umukino cyane kandi na byiza ntekereza ko umusesenguzi mwiza ni ukureba match ukanayanaliza plan du jeu yacu ntekereza ko yapfuye paske twaje kugira ikibazo twankese igitego kuri rerere navuga ko iri individuel ariko byahise bihereza avantage gasogi kuko deja yari yadusuye gerageza gukora block media so icyo twagomba gukora rero byari ibintu nka bitatu kugerageza gushotera imipira kure kugerageza gucisha imipira ku mael tukakina ama centre kugira ngo nibura tubashe gutsinda ikindi cya gatatu kwari gukora ama creativite imbere y'izamu tukabona amakufra tukaba tubashakishiriza igitego kuri balarete ariko navuga yuko equipe adverse yagerageje gukora ibyayo neza umukino urangiye ari igitego kimwe natwe turagiye tugiye kwiga turebe uburyo natwe dushobora gutegura umukino wo gukurikiraho turebe ko natwe dushobora kuwutsinda koci hari abakinnyi babiri b'ikipe ya polisi hari uwitwa Ndahiro Derrick n'uwitwa Moses tutari kubona bafite ikihe kibazo icyo kibazo muzakibaza umuvugizi w'ikipe koca ko bivugwa yuko hari ikibazo mwamwaragiranye mbere ya match ya Gorilla byaba ari ibyo navuze ngo icyo kibazo gishobora gusubiza umuvugizi wa ekipe neza kuko ntekereza ko waza wese muri ekipe abanyamakuru hano mwese muri inshuti z'abakinnyi ndibaza ugiye kumubaza yaba Derrick yaba Moses nta muntu n'umwigizi agirana na crochage n'umutoza cyangwa n'umukinnyi mugenzi we ariko nimugerageza mukakurikirana neza muzamenya ko muzabona ko harimo case and discipline ariko ntekereza ko ibyiza ni uko umuvugizi wa ekipe yazabisubiza neza kuko nibo baraba barakurikirana kese yabo biravuga ko bamaze no gusubira mu gihugu cy'iwabo mu Buganda batari hano nibyo banze umenye ko hanze bagiye aho gose tubizi ko bagiye uko baragiye ndumva ufite amakuru meza koci ariko umutoza mukuru aratoza kuri bande tushe mu kuvuga nk'imikino iheruka akaba ariwo uza kuvuga uwo muzigo ntabwo ukuremereye sirituke n'ibyemezo byo mu kibuga kenshi atari ubifata ntabwo bikuremereye ntabwo ari byinshi icyo bita staff technique ni iki bivuze ngo inshingano wowe noneho zo kuvuga zaraguhari ubu ngubu gute wabisobanura gute ubusanzwe umutoza mukuru niwe usobanura ibijyanye umutoza mukuru ntago ari we wenyine ushinzwe ekipe staff technique iyo dutsinzwe dutsindira hamwe iyo dutsinze dutsindira hamwe ibyo navuga nawe nibyo yavuga ntekereza ko nta kibazo kirimo azongera kuvuga polisi itsinze ntekereza ko kereka niba aribyo byifuzo byawe aribyo byifuzo byawe byaba byiza kubera ko wifuza ko polisi izatsinda icyo nyifuza ni ugutsinda amen imana ishimwe kandi yumve ibyifuzo byawe ntekereza ko ikibazo cyo kuza gutanga interview agize ikibazo se arwaye se
atari ko bimeze uyu munsi. Ubizi gute gutari umuganga? Yatoje coach. Eh? Yatoje. Ashobora kuba yatoje ariko adafitijwe. No kuri Bugesera yari yasaraye. Eh? Wowe to kuri Gorilla. Kuri Gorilla. Ah ntekereza ko ibyo ngibyo ntago tugomba kubi sintekereza ko ari ngombwa ko wabimbaza ntekereza ko ikingenzi ari kumbaza ibyavuye mu mukino nka gusobanurira ukabyumva neza ibyo twakinnye nibyo wari ukwiriye kumbaza ukanambaza byibuze ibyo tuzakora kugira ngo tuzabashe gutsinda aho kumbaza ngo naje kuvuga umutoza mukuru ntiyaje kuvuga icyo si ikibazo nta ntekereza ko nta kibazo kirimo juste mbere na mbere kore gutakaza umukino no munsi warubaye umuntu abikomoza bya byose gasubira yibonye umukino ubanza ni iki mugiye gushyamo imbaraga muri kino kimwe kimwe gisigaye nyika ko igikombe cy'amahoro ari target kugira ngo uko mwasova sezo ni iki muzakora mu mukino wo kwishyura niye mugiye gushyimbaraga kugira ngo muzi uko biri kose ntekereza ko plan DJ yabo twayibonye ntago tubizi neza ko approach bazaza bafite ari nk'iyi ngiyi ariko ntekereza ko ubu ngubu no kujya gushakisha uburyo dushobora kumenya buryo niba aramuka bazanye approach nk'iyi ngiyi dushobora gukora iki niba aramuka bazanye approach yindi dushobora gukora iki ubu ngubu ntekereza ko mu bitekerezo bya kintu cyo kintu tujya gushakisha dushakisha umuti kugira ngo tubashe gutsinda match kandi birashoboka sizi impamvu mwebwe mukunda byakitse cyane coach urakoze cyane turamushimira reka mbase cyanyuma kuri ramplasoma ya rurango akora kamije ikintu kurera amakosa arimo akora afite yakoze error kandi kubyakira byamunaniye wabonye yuko guhita agaruka mu mukino bisa naho byamugoye so aho kugira ngo rero tumu expose rero twagomba kuza n'undi muntu kugira ngo azongeremo imbaraga kandi ngira ngo urebye uburyo wagiyemo yakinnye nawe byagenze neza ariko football je de rero ikosa ntago ushobora gutsinda ikosa ritabonetse ngira ngo nimba mwakoze analyse ya match umupira wagiye mu izamu ryacu n'uri abateye mu izamu so ni ukuvuga ngo rero kiba gisigaye rero ni ugutekereza umuntu akareba uburyo ashobora gukora kugira ngo azabashe kugira iki ariko umutoza hari icyo kibazo kinsubije inyuma gato ni kenshi kubona Zidane igihe muramugarura muri defense bayi n'inshuro nkenye muri ino fase retu kandi akaza amasimbu imwe mu badefanseri muri axe bakoze amakosa kuki mudafata iyo decision yo kugira ngo umutoza abaramo Zidane wenda na Ali ukageza ku rwego rwo kubihindura exekutiyo Ali muheruka ryari Ali uyu munsi iyo niyo match amaze match umunani adakina sibyo kubera imvune so kuhita umuzana rero ukaza umuzana umwinjiza muri match nk'iyi kandi hari abandi bari basanzwe bakina kandi ubona bameze neza umukini nk'uri uvuye mu rero mu mvune umwintroduza buhoro ntabwo ari ukumuzana ngo uhite umushyira mu kibuga merci beaucoup.